amatoro yari mu mupaka wa Kongo mu Rwanda ubutumwa bwari butarinjira iyo twasengaga rero Imana yaravugaga rwose yaravugaga mbatumye mu Rwanda guhindura abanyarwanda nkuko dusoma muri Matayo 28 umurongo wa 19 umugende mu mahanga yose muhindure abaremwe bose mubahinduye kwabigishwa mwabateze mu izina rya Data wa twese n'Umwana n'Umwuka wera ku murongo wa 20 arakomeza ati kandi mubigishe kwitondera ibyo nasize mbabwiye maze kubatizwa mu Mwuka wera rero muhamagaro warashushye rwose numva najyana ubutumwa mu Rwanda itandatu na gatanu aho mu ishuri rya Bibiliya nari umwarimu ariko nkakurikira n'amasomo ya Bibiliya abavugabutumwa ba mbere hari ikibazo cyo kumenya gusoma kwandika kubara noneho uje kuko nari narize rero ntangira muri iryo shuri nigisha mbere y'isaa sita nigaga amasomo ya Bibiliya ariko nimugoroba saa munani nyuma ya saa sita nkigisha abavugabutumwa nkamara imyaka ibiri itandatu na gatandatu itorero rintuma mu majyaruguru ya Gisenyi ni ukuvuga Rwerere na Mutura hariya muri za Bigogwe nakora amezi atandatu ngira ngo bwari ubwa mbere bumva inkuru y'Umwuka wera je rero mvuye mu ishuri rya Bibiliya ndashyushye rwose umuriro uraka ntangira kubigisha iby'Umwuka abantu babatizwa mu Mwuka wera nyuma y'ayo mezi atandatu rero nibwo Imana yantumye Kigali itandatu na karindwi mu kwezi kwa munani nibwo naje Kigali hari Gasave twaje turi batatu twaje turi abapastori batatu ariko ADEPR yari yarohereje intumwa mu kwezi kwa kabiri bahagura ikibanza hariya dutuye n'ubundi noneho rero itandatu na karindwi twaje tubaririza abo bari bakiguze bari abanyacyangwa ubu ni naho ADEPR yari iri niho hari siege ya ADEPR tuva Gisenyi rero tubaririza abo bantu baguze tuhageze turimo tuhatambagira abantu baratubona cyane abana n'abagore bagira amatsiko baza kureba abo bantu bambaye amakaruvati bambaye amakote bari mu gisambu barimo kugenda mu gisambu baraza baje rero turaririmba tubabwiriza ijambo ry'Imana nari kumwe na pasiteri wanjye amiyeri sebuturo n'uwari umwungirije witwa Petero twayigize kumva ko twari tuje mu iperereza kugira ngo turebe aho twazatangirira umurimo tumaze kubona ubwigenge itandatu na kabiri ni ukuvuga tumaze kubona ubuzima gatozi bwa leta gihundwe na Gisenyi twagabanye amaprefeture noneho gihundwe ifata Kibuye Gikongoro Butare na Gitarama Gisenyi nayo ifata Ruhengeri Byumba Kigali na Kibungo bo bahaguze mu izina rya ADEPR ubwo hari ahacu twese nyuma rero kuko Kigali yari yacu yari ya Gisenyi twagomba kuza kuhatangira umurimo turimo dutambagira nyine icyo kibanza cyacu rero umurima
abantu batubonye rero baraza bagira amatsiko baraza nkabaje gufungera gusa ariko kugira ngo tubere cyabo turibo turaririmba batega amatwi dutangira kubabwiriza duhamagaye bo kwihana barihana barapfukama bose bigaragara ko batari bazi icyo bakora ariko ibyo byose bari bafite inzara n'inyota bagenzi banjye rero bate se ejo tuzataha dusubira igisenyi dusiga aba bantu bageze kuri 50 ubwo usanzwe ufite umuhamagaro aho ntiwagumira ko inaha ukabana n'intama z'Imana nta karangiti sinzi naho nzacumbika nuko bagenzi banjye rero bati ntabwo tugisubiranye igisenyi umurimo wawe n'ubundi uri hano I Kigali nuko natangiye bo mu gitondo barataha nanjye nshaka aho ncumbika mpamara ibyumweru bibiri naje gusubira igisenyi ku kuzana ibikoresho narakoze mara amezi atandatu mu muryango ukiri igisenyi nta nagiye ncumbika aho hirya no hino nacumbitse mu rugunga nacumbitse I Nyamirambo ariko ku iherezo ngigasaje mu kazu gato kari gahari twaguze muri uwo murima kari akazu gashakajwe ibyatsi dukuraho ibyatsi dushyiraho amabati nasobe misiyoneri yajya kuba mu nzu y'ibyatsi nkuraho ibyatsi nyuma nshyiraho amabati nongeraho nakumba nyuma rero kuri nohere nibwo nagiye kuzana umuryango turatangira tuzi Kigali twahasanze abakristo batatu ariko nabo bavuye Cyangugu umwe yari umugoyi yitwaga Intwaza Matayo yaje no kuba umupastori muri 1992 ariko 1994 apfa muri jenoside we n'umugore we n'abana ngira ngo babiri ariko hari abana be basigaye ndetse umwe n'umukozi wacu muri ADEPR abo bakristo batatu rero ntabari baravuye cyangwa ubu baje gushaka akazi mu by'ukuri baramfashije mu ivugabutumwa iyo twajyaga ku ifunguro twabaga turi batanu abakristo batatu nanjye n'umugore wanjye ngira ngo umuntu abonye ibihumbi n'ibihumbi by'abakristo ntiyakumva ko twatangiye turi batanu muri iyo myaka twavuzaga ingoma yo guhamagara abantu mbese ko abantu nta masaha bari bafite amasaha yari atarakwira saa 8 ngira ngo amatorero yose yavuzaga ingoma saa 8 yo guhamagara abantu ntibari mu gitondo kandi nabwo bavuzaga ingoma kwa padiri nabo bakavuza inzogera ntibikiriho ariko byahozeho nyuma rero no mu kuririmba twabaga twaririmbishaga utugoma ibikoresho bya muzika byari bitaraza keretse aho abazungu bari abazungu baririmbishaga za gitari cyangwa za korodeyo muri abo baje bwa mbere hari abo bari bakiri ubungubu muri abo bihanye bwa mbere igasaza ndakeka ko hari umwe niwe dufite hariya batsinda ariko abandi bose narapfuye uwo mvuga ni mu mubatizo wa mbere rwose
umutuzo wa mbere umubyeyi witwa Nyirabucyaha Royce turamufite itandatu n'umunani ukwezi kwa karindwi twabonye urwandiko ruvuye Cyangugu rutubwira ko hari abakristo bo muri Gikongoro Kibuye bimukiye mu Bugesera muri icyo cyumweru duhita tubona n'urundi ruvuye mu Ruhengeri rutubwira ko hari abanyaruhengeri barimo kwimukira mu Bugesera bo ndahambira rero njya mu Bugesera muri uku kwezi kwa karindwi navuye I Gasave saa 12 nta modoka ariko ni imodoka zari nkeya muri iyo myaka mva ku Gasave n'amaguru ngera ahitwa Imaranyundo mu itorero ry'Abangirikani hafi y'Inyamata hari umwarimu nari mpazi nabe wari twari twarabanye Gisenyi baranyakira barancumbikira ariko mpagera nabyimbye ibirenge nagenze urugendo rurerure ku zuba bo baranyakira banshyohereza amazi bankanda ibirenge mu gitondo bampa umuntu wo kumperekeza kujya kundangira aho abakristo bari twari twamaze kumenya izina rya segiteri abakristo ndahabasanga bari bahamaze umwaka bambonye baranezerwa cyane nanjye ndanezerwa yewe umunaniro nari mfite numva mvuyemo mbonye intama z'Imana nabo kandi basaga n'intama zazimiye umwaka muzima bari mu ishyamba batagira bageragezaga guterana ariko kubona umushumba aje kubasura byababereye nk'igitangaza bo barahamagarana kuko bari batuye mu muri pieza na baba batuye ku mihanda bo turaterana turishima turanezerwa ndahacumbika nubwo gucumbika byari biruhije utuzo tw'ibyatsi hasi no hejuru metero eshatu metero enye byari biruhije ariko byari ngombwa mu gitondo rero bamwe muri bo baramperekeza tujya hakurya muri ngenda kureba abakristo bavuye za Gikongoro na Kibuye kandi bari benshi koko tuza kugera mu ahantu hitwa Igihinga twakirwa n'umuryango umwe nabo batorangira ahandi ahitwa Murambi naho tujyayo nyuma rero naje kugaruka muri Kanzenze ngaruka I Kigali mu cyumweru gikurikiyeho nagombaga kujya Gisenyi gutanga raporo raporo barayishima barangororera abampa igare noneho maze kubona igare byari byoroshye ariko nsubiye inyuma gatoya kuva muri Kanzenze umuntu yambuka muri ngenda hari urugendo ruruhije kujya muri ngendo ukomeje umuhanda hari kilometero 120 hari inyamaswa aho bitiga ko hari inzovu ahandi hari imbogo noneho tugahitamo kunyura hafi aho twambukiraga mu rufunzo ibyo bita umurago tugakuramo amapataroni inkweto tukabishyira ku rutugu tukavogera muri ibyo byondo twagera hakurya tukoga tukongera tukambara
mu myaka ngira ngo igeze nko ku 10 niko twakoze muri ngenda tunyura muri muri yonzira ruhije cyane n'igihe mbonye gare narahageraga nkakodesha umuntu wikorera igare nkazongera kurikoresha ngeze hakurya no mu kugaruka niko byagendaga dutinya kunyura mu gukomeza umuhanda kuko hari kure kandi hari amashyamba y'inyamaswa mu Bugesera byaraturuhije hari mu mashyamba wenda muri selire tukabonamo umuntu umwe wenda ni umugabo n'umugore n'abana nk'abaturutse igikongoro cyangwa ku Kibuye babaga baziranye mu masegiteri hirya no hino bakaturangira abandi bakaduherekeza tukajyayo cyane nko mu rwego rwa segiteri twahitaga tuhasaba ikibanza kuko muri abo bahungiyeyo bamwe barabakonseye abandi barabayobozi mu nzego zo hasi noneho rero twabona umukristo uzi gusoma nkamusigira responsabilite bakajya baterana wenda muri selire bagaterana umwe akayobora abandi igihe cyarageze nkajya nsubirayo kureba kubasura wenda kubona ibibanza ntabwo byatugoye kuko hari mu mashyamba ariko no gutangira ntibyatugoye kuko hari abakristo nyuma ubwo ni kimwe n'abicumbi naho navuye no n'amaguru ngera hafite karenge naho hari inzovu muzi ko baje kuzimura muri 76 inkuru barazirashe inyana zazo bazijyanaga n'indege bakazijyana muri parike mu Kagera naho naba narakozeho ingendo nk'ebyiri ngenda n'amaguru ariko nyuma naje ku nagensubireho n'igare ubundi dutangiye abazungu nabo bari bafite bumvaga gutangira umurimo w'Imana Kigali yari ishema ry'amatorero twakundaga kubona abazungu babashyitse kenshi wenda icyumweru cy'abasange no nkabajyana i Bugesera abandi nkabajyana ibicumbi nyuma hakurikiyeho byumba 69 byegeye